بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Nshuti bavandimwe nk'uko nayibabwiye nimunyemerere turebere hamwe uburyo ki dukwiye gushimiramo Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ndetse no kwihangana kubera yuko mu gihe cya none abantu benshi ntibagishimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hamwe n'inema n'ingabire yagiye abaha hamwe n'ibyo ngibyo hari n'abandi batakibasha kwihangana ku bigeragezo Allah subhanahu wa ta'ala aba yabahaye babashe kubyihanganira ndetse banarusheho gukora iki gusaba Allah yuko yabagabanyiriza cyangwa se akabarinda ibyo bigeragezo nimunyemere turebe kisa imwe cyangwa se tuganire ku nkuru imwe yabayeho kugira ngo iduhe inyigisho ndetse tugire n'icyo dukuramo igihe kimwe ku munsi w'ijuma ta'akhara al-khatib khatib cyangwa se uwagomba gutanga ijuma yarakerewe faja'a majnun hanyuma haza umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe cyangwa se dukunda kwita ngo nabasazi wadakhara al-masjid arangije yinjira mu musigiti fa'arada an yakhtuba bin-nas hanyuma ibyo ngibyo yaje kwifuza kuba yakora iki yatanga ijuma nyuma yo kwifuza gutanga ijuma abantu baramukanye bavuga ati ibyo ntabwo bishoboka thumma sa'ada al-mimbar arangije yurira mimbar arazamuka mbere yuko atangira gutanga ijuma abantu benshi bashatse kumumanura hanyuma umwe mu bantu bari bashinzwe umusigiti arababwira ati uturuku nimumureke fabada'a an yakhtuba bin-nas arangije aratangira atanga ijuma waqala aravuga ati inna alhamdulillah ati mu by'ukuri ishimwe na wundi rikwiye iry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nyuma yo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala arangije arababwira ati ayyuha an-nas ati yemwe bantu khalaqakum Allah ati Allah yarabaremye waja'ala bainakum qismayn hanyuma maze kubarema ashyiramo ibice bibiri al-aghniya litashkur bamwe Allah subhanahu wa ta'ala yabagize abakire kugira ngo bakore iki bashimire hanyuma abandi Allah subhanahu wa ta'ala abagira al-fuqara litasbiru abagira abakene kugira ngo bihangane hanyuma uyu mugabo wari uri gutanga ijuma abantu bari basuzuguye cyane nta kindi yarengejeho arababwiye ati walakinna al-an ariko mu by'ukuri iki gihe tugezemo cy'aka kanya aghniyaukum la yashkuru abakire banyu ntago bashimira ntibagishima walfuqara hanyuma n'abakene la yasbirun ntago bakihangana mugandukira mana uyu mugabo yavuze amagambo meza nge nawe dukwiye kwigiraho yaravuze ati Allah bamwe bagize abakire kugira ngo bashimire ariko ntibagishima abandi Allah subhanahu wa ta'ala abagira abakene kugira ngo bihangane ariko ntibakihangana mama ahaza ya ikhwan hamwe n'ibi ngibi yemwe bavandimwe birakwiye kuri nge nawe ko dushimira Allah subhanahu wa ta'ala in kunta ghaniyan fa'alayka bishukri wal qana'a niba koko uri umukire Allah afite icyo yaguhaye umushimiraho gerageza wongere ishimwe umushime cyane hanyuma urenzeho no gukora iki no kunyurwa n'ibyo ufite wa in kunta fuqara kandi mu by'ukuri niba uri umukene ubona udahagaze neza gerageza uko ushoboye kose ukore ibishoboka byose ugerageze wihangane wal qana'a uje no kunyurwa kubera yuko yaba umukire n'umukene dukwiye guhurira kuri attaqwa wal qana'a dukwiye guhurira gutinya Allah subhanahu wa ta'ala ndetse n'iki no kunyurwa kubera yuko Allah subhanahu wa ta'ala niwe ugena twe nta kindi twarenzaho nimunyemere rero usoreza ahangaha inyigisho zacu z'uyu munsi nsaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaduha kumva no kumvira ndetse tugashyira mu bikorwa ibyo dukwiye muri izi nyigisho sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh